Imbere Urwego TV official nk'ibisanzwe ndagusuje gukurikira ibiganiro byacu uri ku mugabane wa Afrika, Amerika, Aziya, Europe n'ahandi. Turagusuhuje tukwibutsa gukora share, gukora subscribe, gukora comment, gukora like no gukurikira ibiganiro byacu muri rusange, inkuru zacu zigeza ku bandi. Uyu munsi rero twakoze urugendo rutoroshye tuva mu mujyi wa Kigali tujya mu ntara y'Amajyepfo, aho twasanze umukecuru ufite ikibazo uri wenyine udafite ahantu aba. Tubibutsa gukora share, gukora subscribe, gukora comment, like. Ubuzima bwanjye ni bubi, ntabwo ngera gifasha, ntabwo uretse Imana yonyine n'abagizi ba neza. Ndi umuntu uraho w'umukene, nta kuntu singira homba, naho ncumbitse barambaza ubukode kandi ntabufite. Twagira ngo utangire twibwira, tubwire amazina yawe, tubwire naho utuye. Nitwa Maria Nyirabaseka. Mbega ntuye ku Ruyenzi, umudugudu wa Ruyenzi. Watubwira ubuzima muri rusange, ese umeze ute, amakuru yawe, ubaho gute? Mbayeho nabi. Mbayeho nabi, ntabwo mbayeho neza. Umva sinshoboye kwikorera, sinshoboye kujya mu kiraka nk'abandi, sinshoboye kugira nte, uretse gusa nitungiwe n'Imana n'abagizi ba neza. Kandi n'iyo nzu mbamo barambwira ngo nimbishyure, uretse kuko ngira nk'umugezi akanyishyurira. Hari igihe ubona nk'umuntu kwishyurira inzu ukabasha gukora ko nyine iminsi yakicuma, nawe si bijyanye no kurya, imibereho ibyo kurya ntacyo ndya. Dore nk'ubu ntaburaye kubera kuko nta dufaranga mfite kugira ngo njye guhaha. Abafite imbaraga, bafite amafaranga, baragenda bakagura ibyo biro by'ibirayi, bakagura iki nuko. Naho njyewe gusa nitungiwe n'Imana yonyine, n'Imana yonyine. Maze n'uwo muntu mbere mu nzu nawe ntarebe ukuntu merewe ngo nimwishyure, amafaranga y'inzu. Nuko ubwo nagira najya kubona nkabona Imana ikoresheje umuntu arayamaye, nkagenda nkamwishyura, nuko ndiho. Mwishyura amafaranga menshi inzu? Mwishyura kuko amazu yine arahenda, mwishyura 6. Iyo batanga ni 6. None uba wenyine cyangwa hari undi muntu ufite mu bana? Mba njyenyine, ndi mu nzu ya njyenyine. Uretse nyine kuko nturanye nyine n'abantu, ariko ntuye njyenyine, nta muntu tubana mu nzu. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ubuse ninde ukuzanira amazi, ninde ujya kuguhahira mu gihe byagenze neza, wabonye wenda nk'utwo dufaranga two guhaha? Unzanira amazi ari hafi, nanjye nshobora kugira ntuye nk'aha, umugezi uri nk'aha, nkakururuka cyangwa nkatuma akana. Noneho ngatuma akana kakagenda kakayanzanira. Ni gake gake nyine, gahoro gahoro. Ngenda gake gake, iyo nabonye n'udufaranga. Ubuse ntabwo nza hano ku Ruyenzi guhahiraho. Uremera nyine ugasindagira ukahagera? Nkemera ngasindagira nkahagera. Ikibi ni uburwayi. Ujya ubasha kubona mituweli cyangwa wenda bajya bayigutangira? Iyi mituweli barayintangirira. Bajyaga bayintangira, niba barabiretse ntabwo mbizi. Ubwo iyo urwayeho ubona ubuvuzi, ujya kwivuza nta kibazo? Iyo ndwaye nkumva ndwaye, njyana irangamuntu. Najyanaga irangamuntu y'umugabo wanjye, njyana iyanjye. Noneho nkagenda nkivuza. Ubuse umaze igihe kingana gute uri n'ahangaha tugusanze? Ego n'ahangaha mpamaze imyaka 3. Imyaka 3 uri hano ku Ruyenzi? Ndi hano ku Ruyenzi.
wari uhageze wari uturutse hehe wari utuye mbere? mbere nari ntuye i Bugande, nagiye i Bugande, noneho ngiye i Bugande tubayeyo noneho tugeze aho turagaruka mu Rwanda. Iwacu kavukire ni mu Ngororero, ni iwacu. Ubwo noneho ubwo tuvuye muri Uganda, umugabo tugenda iwacu tugiye kureba amasambu arayabura, usanga bene wabo barariye bararangije. Noneho nibwo tugarutse inaha ngaha. Tugeze inaha ngaha nibwo ahise arwara ahita apfa. Ngo njyewe yaguye inaha. Ubwo muri Uganda mwabaye igihe kinini? Imyaka we yagiye kera, njye nari maze imyaka 38. Noneho uzi uruganda uraruvuga cyane? Uruganda ndaruvuga iyo mbonye uwo uvugana nawe. Ntago wavuga uruganda ntago nabiyoberwa. Ubwo urumva iyo abantu bavuze ngo zagiye bareko ngo wibare sebu wibarire dara, ngo wasuze urya sebu ngo burungi. Nuko wabaye igihe kinini. Abana bari babyayeyo? Abana nabyayeyo twagiye tubashingira mu banyamahanga. Reba umwe ari Kenya, undi ari ahantu hitwa Toro. Ubwo urumva rero abana barabyariyo. Ubwo nta mwana twarigeze tuzana mu Rwanda ngo tumwereke mu Rwanda tutahani iwanyu. Eka ubu nta nubwo bazi Ikinyarwanda? Ntabwo bazi Ikinyarwanda, bavuga Ikigande. Ariko barakuzi, bakubonye nka gutya nko kuri televiziyo bakakureba bakumenya? Yego, bavuga bati uriya ni mama. Ubwo ni ukuvuga ko nta nimero zabo ugira, nta nubwo umenya n'amakuru yabo? Eka da, nta nimero ngira, nta nubwo menya amakuru yabo. Nuko birababaje cyane kuba abana bariho ariko bakaba batazi ngo na mama ari hano. Nawe ntumenye ngo abana banjye bariho gutya. Nuko mbega nuko bimeze. Ngo mwaje mu Rwanda abo baramaze gushaka? Babujukuje, ahubwo harimo abujukuje barabyaye. Umwe ari Kampala, undi ari ahantu hitwa Toro, aho ni mu mahanga. Undi ngo arahitwa hera, undi ari ahitwa Bunyoro, umva bavuga za Bunyoro. Nuko abandi rero barapfuye. Hapfuye 4. Ubwo wari wabyaye abana 8? Barapfuye 8. Nabyayemo n'umuhungu ahita apfa. Agenda Kampala, ageze Kampala afata sida ihita imukumbanya. Nuko ubwo n'abo bakobwa abo urumva bashatse mu mahanga, mu banyamahanga. Urumva rero ubwo twaje mu Rwanda tuvuga ngo tuzasubirayo. Ubwo tugeze inaha, nuko ngo umugabo agenda ajya iwabo gushaka, asanga bene wabo barariye baragurishije bararangije. Nanjye ngeze iwacu nsanga basaza banjye barapfuye. Intambara yabaye inaha yarabamaze. Yabaye uri iyi ntambara yabaye no mu Rwanda, twari i Bugande. Neze Kagame yafashe u Rwanda, ntitwabanaga i Bugande. Yafashe u Rwanda aturutse muri Uganda, niho yabaga. None reba nyakubahwa uriya abaye muzeyi. Ariko yari umusore, agasore gatoya atagira munda wafatwa. Nuko ngiye imibereho yanjye nguko ukomeze, nta kuntu merewe rwose. Nkwiye kugirwa n'abantu b'Imana. Ariko nyakubahwa hari ukuntu ajya atanga amafaranga yo gufasha nk'abakecuru n'abasaza, we ntabwo ajya kugeraho? Oya, yewe ntabwo ngeraho rwose. Ntabwo abayobozi baje kubandika? Abayobozi baje kwandika, bandika ababaha amafaranga kugira ngo babandike. Nyine bakabaha amafaranga kugira ngo babandike bakagenda bakayafata. Ariko abayobozi b'ubu urabazi
biyandikira ababahaye ruswa, biyandikira ababahaye ruswa. ubwo ugasanga wowe kuko nta niyo ufite watanga Njyewe ntacyo natanga, ntabwo bakwandika. ugasanga reka. Ariko hari abo bajya bafasha inahangaha se uzi ukaba wibaza impamvu we batakugeraho. Rwose Hari abo bafasha muziranye wenda cyangwa wenda iyo gahunda we ntabwo yari yagera inahangaha. oya ntabo rwose. Kandi arega niyo wahagera inahangaha abayobozi bino ni ibisambo, wayashyira sara ku murenge bakayaguha, bakirira. Natwe rero abakecuru nta mbaraga dufite nuko. Ntabwo mama ufite kivugira. Ntabwo reba nk'uko se navugirwa nande, nkanjye uko meze uko, mvugirwe n'akana kanjye se, mvugirwe se n'akavandimwe. N'ubu ngubu kubaho ni abagizi ba neza nk'ibyo, nk'abo bakire, nuko bareba bazi nuko umugabo wanjye yapfuye, bakagira bake bakamfasha, bakamfasha rwose. Nuko ndiho. Ntabwo ubuzima buba bukoroheye, ariko nyine Imana iragufasha ukagerageza ukabaho. Nkasenga Imana, nkajya mu misa, nkavuga nti Imana naramutseho, ariko sinzi ko ndirirwaho, ariko ku bubasha bwawe, ku buryo ari we hungize, nshobora kuramukaho nkabona ndaramutse. N'ejo nuko nuko bimeze rwose. Ujya gusengera kuri paruwasi? Nsengera hano ku Ruyenzi. Hano hari paruwasi niho nsengera no mu muryango remezo ye, muri ya masengesho tujyamo yo mu muryango remezo nayo mbaye nyarimo. Niyo nabonye wambaye n'ishapure, nahise mbona kuri umugatolika. Ni umunyagatolika rwose. Ukiri no muri Uganda wasengeraga mu banyagatolika? Nasengeraga mu gatolika nyine, na Bugande ni mu gatolika. Umugabo wanjye niwe wari umuntuza, umuporoso. Yasengeraga mu baporoso, ariko nyigasengera mu gatolika. Ubwo nyine tugeze no mu Rwanda, noneho namubwiye nti hinduza, noneho ubwo nhinduze ujye mu gatolika. Noneho tujya mu bakuru b'inama nyine babishinzwe. Noneho babaza uwo mugabo ngo wemera kuhindukira umugore? ngo ntabwo nzava mu idini yanjye, ngo ntabwo idini yanjye nayibamo. Nuko ubwo noneho akajya asengera ukwe, nanjye ngasengera ukwanjye. Kuko mba narabatijwe, nkasukwa amazi ku gahanga, ngakomezwa, ntago nakwica amasezerano yanjye Imana iba yarampaye, ngo ngiye guhindagurika, ngiye hariya, oya, ntabwo nabikora. Ariko se buri ahantu hose ntibaba basenga Imana buriya? Bose ntibasenga Imana imwe. Aho nasengera hose rwose. Ariko kandi no mu ntuza burya abarokore si kimwe no mu gatolika. Abarokore barafasha, nanjye w'umukecuru bakamfasha pe, ariko mu gatolika ntabwo nabonye bafasha. No mu miryango remezo se ntibajya bagufasha? No mu miryango remezo ntibajya bagufasha? Oya, bajyaga badufasha mbere, ariko iki cyorezo aho cyaziye kikaza ntabwo bagidufasha. Ntabwo bakibyitayeho cyane, nyine ubuzima bwagiye buhinduka. Bwagiye buhinduka, ubuzima buhinduka, ntabwo bakimfasha. Bwarahindutse ubuzima, ukuntu bwahindutse n'ibindi. Korona iyi ngiyi yabaye, urayibona, uzi igihe imaze. Nuko imyaka nyine. Ariko bagiraga n'imiryango bitaga Caritas, nawe yari ifasha abatishoboye. Mbere barafashaga we, mu gihe cya ntuza cya Pasika, yewe we bagafasha abakene, bagafasha abatishoboye.
none ubu byarahindutse. buno byarahindutse ntabwo bikiriho. Abakirisitu bagateranya bakagukunganya ibyo kurya noneho bakabijyana kuri paruwasi, babigeza kuri paruwasi noneho bakazabazira ati abakene bazaze. Ariko buno byarahindutse. Ubwo ibintu byarakomeye nyine bwagiye gukomera cyane cyane cyane. Niyo mpamvu buriya badapfa gufasha nyine buri gihe, ariko buriya hari bakeya babasha kugeraho bageraho bose nyine icyarimwe. Bose uko bajyaga babafasha, harimo abo bafasha bareba bababaye cyane cyane cyane. Bareba babaye cyane akaba aribo bafasha, ariko mwe ntabwo baratangira kubageraho. Reka ntabyo nta nabyo. Nta nibyo bajya bavuga. Ubundi twigeze gufashwa na Caritas baturuka i Kabgayi, ariko twafashijwe rimwe ntabwo byongeye. Byahise birangira. Cyangwa wenda wasanga umubare wo gufasha warabaye benshi bakabona batarabahetura ngo babazenguruke bongere. Ntabwo mbizi rwose, ntabwo mbizi. Iryo Caritas yigeze kudufasha, iradufasha koko. Iraduha za matora, iraduha uburingiti, iraduha ibyo kurya, nubwo mbiheruka. Nkajya nibaza ariko Mana kuko ko Caritas yadufashaga byagenze, Caritas yarahagaze. Caritas yarahagaze. Buriya iracyariho ariko nayo irakumva, buriya baraza kongera bitekereza. Wenda hari simbese babitekerezeho rwose barebe ko ari wenda hari bazabitekerezaho noneho babidukorera. Ubu se ntituzaba turapfa. Imana izakomeza kubarinda. Ubu ngubu tubageraho uko tubishoboye, tubaze n'amakuru, wenda tunaganire mu tumeze, wenda bizaba bigera no ku bantu benshi nabo babyumve bavuge bati wenda mu gihe Caritas itaraza cyane dushobora kuba twagira nk'ikintu tumukorera cyane. Byose ni ukubitegereza tukara ko hari icyo byatanga. Niko biba bimeze nyine, niko biba bimeze rwose. mu gihe bitarabaho umuntu arihangana agakomeza gusenga. Imana nayo ibizi uko nyine abaho. Gusenga niko gukuru. Gusenga niko gukuru, ugasenga Imana yawe. Imana yawe ibikubeshejeho. Wagira ute wajya kwiheba Yesu ndararira iki, wajya kubona ukabona nk'ubu tugahura nkabona ukoze mu mufuko genda ujye kurarira. Siko bimeze? Ntabwo ariko bimeze? Niko bimeze. Ko bimeze rwose. Imana igenda ibikora nyine uko umuntu abaho. Uko ariho Imana nyine yakurinze ukava muri Uganda imyaka 30 yose. Ukagaruka mu Rwanda ukaba ukiriho. Natanze iki? Hari icyo natanze? Ariko Imana yonyine yo mu ijuru ntabwo icyubahiro cyayo. Njye nkunda Imana, gusenga Imana pe. Ubu ndiho ku bwanjye, ndiho ku bwayo. Ntabwo naho ngenda hose ngenda ku bw'Imana, ntabwo ngenda ku bubasha bwanjye. Imana yandemye ikanshyira ku isi, ntabwo nzi ukuntu naje ku isi. Imana yarandemye ikira ku isi. Umubyeyi ajya bahoraho igihe cyose. Bikira Mariya. Bikira Mariya nyiri impuhwe. Uzi ko umubyeyi Bikira Mariya agira impuhwe nyinshi cyane. Agira impuhwe nyinshi cyane. Ni rwose ni umubyeyi uruta abandi bose. Njye mvuga ishapure igihe cya rozari, nkavuga rozari yose, nambaza uwo mubyeyi, nambaza uwo mwamikazi w'ijuru n'isi. Amwambaza pe. Ndiho kubwe, ntabwo ndiho ku bwanjye. Ndiho kubw'Imana, ntabwo ndiho ku bwanjye. Imana naho ngenda hose mba ndi kumwe nayo. Uko ngenda nshumbagira, Imana ikanjyana ikangeza mu rugo. Siko bimeze? Icyo gituma rero nzasenga Imana mpaka kugeza igihe mfiriye. Imana ntabwo izagutererana, izajya ikohereza abantu nka gutya tuje. Nguko. Nayo burya niki
igenda ibikora nyine nta ibakoresha igenda idukoresha igakoresha abandi ikoresha n'abari kutwumva nabo bagira icyo bagufasha cyangwa bakumarira rwose pe gira ikimarira rwose Imana ni nziza cyane bakaba bavuga bati wenda twagira icyo dukora ari naho tubashishikariza abantu bose bari kureba kino kiganiro cyacu bafashe n'umukecuru bakamudutumaho tukaza nimba hari icyo ufite ntabwo ari ngombwa aba ari byinshi cyangwa se uko wifite kose burya nta nkunga iba ntoya wowe kada burya icyo bagufasha cyose icyo umuntu wese yatanga afitiye ubushobozi icyo yatanga cyose n'Imana abikuye ku mutima abakoreye n'umugisha kandi abakoreye n'umugisha abona imigisha myinshi cyane urebe muri gukora ubu muri gukorera ijuru muzajya mu ijuru Imana izavuga iti mwakoreye isi none isi mwakoreye namwe ngiki igihembo cyane ko bimeze natwe nicyo twiyemeje tugenda nyine tukaganiriza ba bandi badafite uko bavuga noneho bakatugira ibibazo byabo natwe tukabafasha ko twabikwirakwiza ahantu henshi bikahagera abantu batandukanye bakaba bagira impuhwe bakagira n'uwo mutima wo kuba bagira icyo bagukorera none mukecuru mu gusoza kino kiganiro twari tugiranye ni nk'ikihe cyifuzo ufite ku buryo abadukurikiye wenda bagira icyo bagukorera ni nk'icyo wabwira muri rusange ngewe icyo nifuza bakamfasha bakampa nk'ikintu mbega nk'uko ndi mu nzu itari yanjye bavuga ngo nishyure noneho ndihirirwa nk'umuntu akagira icyo akayatanga mbega icyo kurya icyantunga n'icyo kwambara nicyo cyifuzo cyane bagiye bakwishyurira inzu bakakumenyera icyo kurya n'icyo kwambara byaba ari byiza nyine mituweli bambwiye ko bayigutangira mituweli bano barayitanga namwe ushatse mwayintangirira n'abo ngabo bayintangirira umuntu wese udukurikiye uri kutwumva icyifuzo cy'uyu mukecuru ni uko yabona uko bazajya bamwishyurira inzu akabona uko yishyura inzu akabona icyo kurya akabona icyo kwambara ni byiza rero umuntu wese udukurikiye agira icyo akora ni we tubwira wumva ikiganiro cyacu dufashe uyu mukecuru umukecuru rero turagushimiye kuri kino kiganiro tugiranye kandi Imana ikomeze ikurinde gerageze nyine kubaho mu gihe utarabona ubufasha ariko ni gake gake igihe nikigera buzaza mwese muzansanga nkiriho uzaba ukiriho mwese nzabibwirwa n'ibyo ubu ngubu reba iyo ntuye na hariya hantu wankura hariya hantu nkegera umuhanda nkegera hafi y'umuhanda hariya ni habi ni mu misozi n'iki nuko cyane mbega uwankura hariya hantu nk'hariya hirya akaza akakwishyurira nk'inzu hafi y'umuhanda yego byajya bigufasha no gutaha no kugera mu rugo mu rugo hakiri kare abadukurikira barakumva umuntu wagira icyo akora yakora n'umukecuru ahawe ikaze yatwandikira tukaba twabasha kumumugezaho umukecuru turagushimiye kandi urakoze cyane Imana ihabwe icyubahiro Imana ibahe umugisha